abarimu bigisha mu ishami ry'ikoranabuhanga bo muri kaminuza imwe yo muri kimwe mu bihugu bikiri inyuma mu burezi bateze indege, maze ubwo iyo ndege yiteguraga guhaguruka umupilote ari umuderevu abwira abari mu ndege ati mbahaye ikaze bagore namwe bagabo muri iyi ndege, nishimiye kubamenyesha ko iyi ndege yakozwe n'abanyeshuri biga muri kaminuza yanyu kandi ubu akaba ari ubwa mbere iyi ndege igiye kuguruka. nuko bose babyumvise batangira kunyonyomba umwe umwe nka ba bandi bashyiriye umugore wasambanye umwana w'Imana Yezu Kristu kugira ngo amucire urubanza. Aba barimu rero nabo batangiye kunyonyomba umwe umwe basohoka, keretse umwe muri bo witwa Joriji niwe wasigaye mu ndege yicaye wenyine kandi atuje. Buri wese biramutangaza, nuko begera Joriji baramubaza batese weho kudatinye ngo usohoke nk'abandi. Joriji atuje cyane ati nta mpamvu yo gutinya ko yakora impanuka, kuko niba iyi ndege yarakozwe n'abanyeshuri bacu nkurikije ibyo twabigishije, ndahamya ntashidikanya ko iyi ndege uretse no kuguruka nta nubwo yanakwinyeganyeza, mbese nitava aho iri irakora impanuka ite. abandi bagize ngo iri buguruke ikora impanuka kandi itaza no kuva ku butaka aho iri. Mu gihe bari batangiye gusenga, umugabo yabwiye umugore we ati sheri ca bugufi dusenge. nuko umugabo atangira gusenga agira ati mana ndasengera Garase, ndasengera Liberata, ndasengera Hope, ndasengera Saverina, ndasengera Korodina n'abandi bose ubagirire neza. Acamo akanya, nuko umugore ahita amuhagarika n'umujinya mwinshi cyane atirekeraho, utekereza ko njyewe ntabo mfite? Maze ahita atangira gusenga agira ati ndasengera Kanamugire, ndasengera Shema, ndasengera Musoni, ndasengera Rurangwa, ndasengera Munyakazi n'abandi benshi naba nibagiwe. Mana ubagirire neza, iri funguro kandi rituryohere. ubwo bari mu ishuri, nawe urabumva nyine nta banyeshuri. nuko umunyeshuri arabaza ati ariko mwari, umuntu yahanirwa icyo atakoze? mwarimu atereka reka ntabwo bibaho, ntibishoboka. ubwo Joriji aho yari yicaye inyuma mu ijwi riranguruye ati Imana ishimwe, ntabwo nakoze umukoro devoir cyangwa homework mwari mwampaye. ntabwo mwarimu yari kwivuguruza ku byo yari amaze kuvuga ko nta muntu ushobora guhanirwa icyo atakoze. Joriji banetiwe umukoro cyangwa devoir na homework ntabwo yari yayikoze. nyuma yo kwiga bimugoye cyane, akirangiza amashuri baje kumugira umwe mu bayobozi. nuko uwo munsi agitangira akazi mu biro bye byari binateguye kandi bitatse bitangaje kubera urwego yari yashyizweho. yumva umuntu arakomanze kugira ngo yereke uwo muntu uje ko akomeye, mbese ahuze cyane kandi afite akazi kenshi. ahita afata ya matelefoni yo mu biro ati ya dosiye narangije kuyisinya, nushaka uze uyifate, kandi ya misiyo yo kujya i Burayi ndumva ntashaka kujyayo kuko muzi neza ko ejo bundi nari mvuye muri Amerika, rero ndacyafite umunaniro ntabwo nzajyayo. akomeza kuvuga, ageze aho kera kabaye ahita abwira wa muntu ati oke munyihanganire ni akazi kenshi, ngaho mbwira ikibazo ufite. wa wundi ati nitwa Olivier, ndi umutekinisiye wa hano, nje gukora iyo telefone mwarimo kuvugiraho kuko imaze igihe kinini idakora, hariho icyuma cyari cyarapfuyemo, ubu twakibonye nicyo nje gushyiramo kugira ngo ibashe gukora. kandi umuntu yari yigize gaheza ayivugiraho kugira ngo amujijishe ko afite akazi kandi akomeye. aha